Ariko nk'ubwo aho niho muri kwigira. Muravuze ngo tugaruke ahubwo, yes, akavuga ngo ninyitware burundu ishuri, nahita ndire we ntabwo wayireka. Ikintu cya mbere mukurikiza ari ukwegera radiyo, mukumva ibyo yigisha. Twaje kwiga. Nicyo kintu kibaza. Kugira ngo nibige, mbona uyu nguyu arirukanse ngo Ihene twayikuze akazi kajya kwangiza. Hanyuma se kumara waza. To study time, a televised home learning program. Exercise number 2. Wewe wiga nyine wewe ni yacu. Ntago inoza, ntabwo ikirere cyakwemera yuko hano haboro arayaguye, kandi barashaka yuko mukecuru babyina. Agronome araza kuza aha ngaha, kandi ashaka ko biba bigize, niyo mpamvu byaravuze ati, niyo haza. Hose uhakore neza, nanjye ndi guhambira nka inka. Nyine. Umuntu anyira akazirika aha ngaha kugira ngo inka Ayiwe, uzi utahaziritse noneho nazo zizi n'ubwenge noneho. Nyine ndi kwanga ko zagira, kandi inka nabonye ibyo. Noneho izi ngizi z'inzungu wowe, kuri ubona nk'abazungu baba bazi nk'ubwenge nyine, ariko tubizi. Sha, abazungu byo bazi ubwenge. Nyine n'izi nka z'inzungu nazo zizi ubwenge kurusha izisanzwe. Ndashitse da, noneho ukuntu isi imenya ko ari umufuka harimo ikintu ntabwo upfundikiye se. Nyine zigira nyine zitaza gusohoka. Reka ahubwo nyijyane hano hepfo none. Umva inka. Inka. Inka, inka, inka. Cyangwa se ureba njye mukecuru aramutse anyihereye zino nka akayima, akavuga ngo ninyitware burundu ishuri, nahita ndire we ntabwo wayireka. Njyewe nafata imwe nakinyigurira. Ariko ntabwo nareka ishuri sha. Hashashe, uri kubyumva? Njye nayitwara, urumva za ka Kigali mu bitaramo hose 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 nkajya ngenda, bakavuga ngo kwinjira ni amafaranga, nkahita bavuga ngo ino nka ntabwo irusha agaciro itike, reka nkegeramo imbere noneho igitaramo cya gakondo noneho bajya bajya. No, nazajya nyijyana nk'ahantu mu makwe bavugira inka, bakampa amafaranga. Umva yewe uri. Igahita yabira, bagahita bampa amafaranga. Hakuze ko ari aho kugira ngo bavuge ngo abantu bavugira inka bari hehe, umuntu akanga azivugira, kandi wowe uyifite wajya uyitwara. Genda nkayibahereza, nkabatiza gatoya, ikabira, agataha amafaranga. Sha, ndarushye ndarushye. Ariko ubundi njyewe nizeye ko nazongera kwiga. Ase ubu twaje kwiga ubundi cyangwa umuntu yaje no? Yewe, reka nkubwize ukuri, hagiye niga. Ase tuzatoroke. Hano hantu hatorokera. Ase wa mugani we. Hano hantu hatorokera aho usa n'ahandi. Ya papa yavuna igufwa none haramutse yumvishe ko nanavuye yawe. Unagura none subona kwa kundi yagukubise umukandara none. Wowe se nawe gukubise, wowe se nawe gukubise. Nzi ko kari agakandara kari akinuza. Nyine njye no kankubise umushyashya, ariko nawe ntabwo wari ukomeye nka kariya kari gakomeye. Kari akapirari. Ase we. Ariko ukamambiri rw'amezi rwo ruryana. Ino nkuzi ko hari imeze, hari umuntu basa. Uzi ko hari umuntu basa? Shh. Inde ibwire rero. Hari umujama nabonye w'umudije. Usa nayo. W'i Burayi. Wibura ya nta muntu mbona usa n'uwo. Nako ntawe. Sha, hano ndabona bifashe noneho. Cya ino nkuba yigeze nka convention ikareba umutekano uba uhari, ntabwo yakongera kwigira gutya. Ibona hano hari abantu bafite inkoni gusa, wakugeza ca abantu bitoje noneho ukareba ko uteza akavuyo kameze gutya. Ariko noneho uzabyiyangize asa ubundi mukecuru ubundi. Ako se guturaga ubundi se turabisoza gute aho ngaho? Hano birafashe. Hajya n'uyu munsi turi. Sha, njye ndambiwe no kwiga ngiye rwose. Hasi mpamvu tuzakomeza twige noneho na ryari nese ubundi baravuze ngo mu kiruhuko cyose ni ukwiga mpaka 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 mpaka. Njye ndambiwe no kwiga njye. Ariko sha njyewe ndumva nanjye rwose, ariko rero baravuze ngo tugomba kwiga kugira ngo dukurikize amabwiriza. Amabwiriza se? Ubundi sha Amabwiriza ni nitugeraho bazaduha ibizami. Wowe byahita nyine birangira kuri twimuka. Twimuke? Tuzahita twimuka none se bazakora ikizamini cya leta? Bazagikorera online. Njye nahita njyayo. Ese uyu munsi ntabwo mwiga? Nuko twari twabanza nyine imirimo. Kugira ngo nyine reka tuzajya avuga ngo nyine turi imburamukoro. Tugende tujye n'amasaha yanjye. Yageze amasaha yo kwiga. No. Akagahini nako karibunza. Nijoro naho kaje kavuga tuwe kabwa nikazajya kapfukuza ahantu hari n'intu. Cyabura ngo kakuriye. Kanetse kararyana kuko. Kiraryoha nyine. Iwe iraryoha. Muri uyu munsi kurifata man. None iki kizuba cyangwa tuzaba tukigiraho. Ahantu hadatwikiriye ubundi twanakubwiye paka. Tuzanabwiye papa zangana no twubakira akantu kuzatwigiraho. Ni akantu k'akabinga. Nta nubwo nanizaho. Uzikiro wakijyana noneho ukazabona n'ubu. Noneho baze katujyana hariya mu gacucu nini. Tujyana mu gacucu noneho neza. Hariya mu kinyoro giserebanya. Uyu munsi niwo ufata na radiyo. Asubitse duhora twiga gutya runo ruzuba. Cyangwa nakwigira ahantu mwanganye ngo nzafate. Mwese urabona bose byaba ari ukwiga. Akareka ntabwo nanjye nabivamo rwose. Aha ntiwakiga ngo uzafate. Ubuse ngira nk'iya mibare tugezemo twebwe noneho. Ngo zama map niba ari ngo mapping na. Cyangwa mwebwe mu gihe amahirwe makiga ni ibintu bikeya mukiri primaire. Ngo ni bikeya. Ni bikeya nyine. Sha. Cyokora se rero zuba ryigiyeho. Niyo wabuze ubwenge kajana. Ukiga bya bintu by'ibihekane none. Ibihekane se ubyitaho? Byo mu Cyongereza. Ibihekane byo mu Cyongereza. Uyu ukoresha si za to na des. Nyine to from where home. Yes. To school. People exactly. Bino nta n'umuntu wabyiga ngo abure no kurwana no nazamuzunga. None agashyiramo na biriya bindi bya. Uzi ko se bino kuntu twiye kuri kino kizuba. Food beverages. No, biriya bya cross sentence mapping. No, sentence. Nyine ikibazo dukomeza kwigira kuri kino kizuba. Agahita ureba solution. Nyine umva ikibazo. Bizarangira. Rero zo wagigira Ikinyarwanda ukakimenya. Gusa ukwiga inyajwi zonyine si ibihekane wabyibwirwa ubyiga. Wanangije amashuri yawe noneho. Twazajya gusubira ku ishuri. Umuntu anadidimanga. Byo kwigira no ukuntu kuri iri zuba ugize radiyo. Ujya kumva injangwe iciwe yirukanka iki. Inka irabiye. Azubanga no hatuje ra. Social studies iragora. Social studies iragorana gute kandi iby'ama provinces. None abana bo mu ishuri bato za guverineri ba guverineri bande bose ibyo ni ibintu ba guverineri nyine se si batanu. Kuki muba mwicaye ku zuba ubwo muriga mukabona biva. Ntabwo nakomeza kwigira aha ngaha. Ahubwo rwose tante rwose twebwe ntabwo byazashoboka pe. Buri munsi twigira ku zuba. Twagiye gushaka hari agacucu nyine biranga. Ntabwo hano wapfa kubona agacucu. Nyine rezo. Ngwino njye kubereka ahantu hari agacucu. Wapi ntabwo twava hano. Kubera ko hano niho haba hari rezo. Ngwino njye kubereka ahantu hari rezo hari n'agacucu. Ubuse kera kose tuba twari igihangane mbari hahari urumva atari. Nese ahantu hari n'akantu k'akayaga. Reba. Kera kose si uko cyabatabara. Hari n'ahantu ho kwicara se. Yego nyine none se ubu turi bigere mu mwanya. None ubwo intebe tuzihorera. Zihorera hari aho kwicara hari n'agacucu. Hari akayaga n'ubwo. Njye niyo kaba kadahari. Ntabwo nagaruka kwigira hano rwose. Tuba nzajya niga ari uko ari nijoro. Aba ari heza utaratubwiye kare nawe wawe rwose uri umugome. Noneho radiyo ni ukwimanika aho ngaho. Atari akayaga. Ngo hazi izuba ringana gute ntabwo byabagera. Hano rwose njye ntari niyo ntajya niga mukecuru ntiabimenya. Eyo ariko nakumva. Nzajya tuza twige. Niga. Nzanza kubaserivera buri gihe. Kuba? Simberetse ahantu. Aga guserivera. Classroom.